akantu kadukozeho twese nanjye kankoraho. Icyumweru cyashize umukobwa wanjye baramugonze, yavuye mu mapine y'imodoka mu gitondo ku cyumweru tugiye mu iteraniro rya mbere. Cyari ikintu cy'igikuba gikomeye muri Nyarugenge kidasanzwe. Bamubonye muri parikingi yinjira mu rusengero, arakamanuka yamanutse ari gufunga urukweto yunamye, inyuma ye haturuka ijipe ndende witwaye ntiyamubona, amukubita atya, uwari imbere aravuga aravuza induru, avuyemo wari witwaye ni dirija wakora Jehova yitwa Mucyo Claude, nawe akagwa mu kintu kidasanzwe. Usome byakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo 8, byakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo 8. Bibiliya iravuze ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudeya yose ni Samariya no kugera ku mpera y'isi. Amen. Ibice 2 byakozwe n'intumwa, ibice 2 murongo wa 1 tugere ku wa 4. Ibice 2 murongo wa 1 tugera ku wa 4. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira mu nzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Amen. Sureze mu Baroma birakurikirana, ibice 8 murongo 14. Urwandiko rw'Abaroma ibice 8 murongo 14. Dusome Abaroma, urwandiko Pawulo yanditse, ibice 8 murongo 14. Bibiliya iravuze ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Rongera asubiremo, haravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Amen. Ntekereza ko bari bamaze kutwakira, ariko nongera nivuge, nitwa Singirankabo Boniface, ndi umukristo mu itorero rya Nyarugenge, ndi umugabo, ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Numvisha abantu bashima, nanjye numafite ishimwe. Icyumweru cyashize umukobwa wanjye baramugonze, yavuye mu mapine y'imodoka mu gitondo ku cyumweru tugiye mu iteraniro rya mbere. Cyari ikintu cy'igikuba gikomeye muri Nyarugenge kidasanzwe. Bamubonye muri parikingi yinjira mu rusengero, arakamanuka yamanutse ari gufunga urukweto yunamye, inyuma ye haturuka ijipe ndende witwaye ntiyamubona, amukubita atya, uwari imbere aravuga aravuza induru, avuyemo wari witwaye ni dirija wakora Jehova yitwa Mucyo Claude, nawe akagwa mu kintu kidasanzwe. Ndashima Imana ko yaturinze ayo marira. Imana ishimwe. Kandi rero ijambo ry'Imana ushobora nk'uko yabivuze, ibintu by'Imana si bimaze igihe kirekire, ariko nawe si gitoya. Azi kera nkiri mutoya njya kwigisha mu biterane byaberaga iyo babaga kera, iyo twari dutuye ibiterane by'urubyiruko muri za paruwasi za Nkura za Mushenge, nari muto cyane. Icyo gihe rero nagiraga impano ebyiri zakoraga cyane, harimo iyo kuririmba n'iyo kubwiriza. None iyo kuririmba yagize ikibazo, yarahengamye ku rwego rukomeye. Maze icyumweru ndi kwigisha Nyarugenge, icyumweru cyashize cyose nigisha Nyarugenge, ndi kuvuga ku mbaraga z'umwuka wera. Indirimbo yakoranye Jehova iramfata. Iriya ndirimbo yaramfashe imbera, navuga ngo ikiyobyabwenge ukuntu. Baravuze ngo mureke tuvuge imbaraga z'Imana ngo zikorera Isirowamu, korari Isirowamu ya Kumukende. Bavuze imbaraga z'umwuka wera. Hari igitero niba ari icya kabiri, niba ari icya gatatu, kivuga ngo abakera ngo babashijwe n'uwo mwuka bagira ahantu baravuga ngo natwe abo muri iki gihe. Basoreza abantu bavuga ngo bazatuyobora neza. Shaka kuvuga hejuru y'imbaraga z'umwuka wera. Iyo bavuze umwuka wera, ubundi umwuka wera ni iki? Definisiyo y'umwuka wera ni iki? Umwuka wera ni Imana. Umuntu akubaza umwuka wera ni iki? Uzamubwira umwuka wera ni Imana.
ni rimwe mu mazina atatu mu butatu bw'Imana, ni umwuka wera. Rero umwuka wera ni Imana yigize umwuka wera kugira ngo twire muri twe, ibe muri twe, ituyobore, iturimo. Uranyumvise neza? Umwuka wera yaje ryari? Mbere ya Pentekote umwuka wera yabagaho, ariko aronshingwa cyangwa agaragazwa ku munsi wa Pentekote nyirizina. Mbere yuko Yesu asubira mu ijuru, umwuka wera yakoreraga mu bantu batatu gusa. Yakoreraga mu bami, agakorera mu batambyi, agakorera no mu bahanuzi. Abo nabo uburyo bakoreragamo, yarazaga akabahangaho, akabakoresha ibyo agomba kubakoresha, bamara kubikora akongera akigendera. Ariko Yesu aje aza nk'umwuzuro, aza azaniye imbaraga yitwa umwuka wera. Yarapfuye, arahambwa, arazuka, azutse afata iminsi 40 yiyereka abigishwa be, anabaganiriza. Iminsi 40 irangiye arabasezera, arababwira ngo ndagiye, ariko nubwo ngiye sibasize mwenyine, sibasize nk'imfubyi. Ningera iyo ngiye nzaboherereza umufasha, uwo ni we mwuka wera, azabana namwe, azabayobora mu kuri kose. N'ibyo ntababwiye azabibabwira. Ababwira akantu gakomeye, aravuga ngo ubwo ngiye rero mutegereze, muntegerereze ahantu mutegereze uwo mufasha azaza. Bibiliya yavuze ngo bategerereje i Yerusalemu, bamara iminsi 10, nyuma y'iminsi 40 bamaze 10 iba 50. Iminsi 50 yuzuye, ngo bari hamwe mu mwanya umwe, bahuje umutima. Nabwo abantu b'inyarugenge twabanye, ikintu gituma rimwe na rimwe umwuka we utaza ni ibintu bibiri gusa: ni ukutaba hamwe no kudahuza umutima. Ubundi abantu bari hamwe mu mwanya umwe bagahuza umutima, ijuru ryiteguye kuri iyo mbaraga byanga bikunda. Biravuze ngo icyo gihe bari hamwe mu mwanya umwe, ngo bagiye kumva aho bari batungurwa n'umuriri n'umuyaga uhuha cyane uvuye mu ijuru, ngo bose buzuzwa umwuka wera, ngo batangira kuvuga indimi, ngo umuntu wese wo muri bo ahabwa imbaraga y'umwuka wera. Uyu mwuka wera Imana yadusezeranije, iyo uje, iyo tuwuhawe, iyo umuntu awuhawe, umwuka wera wishushanya, wigaragaza mu bintu bine. Iyo umwuka wera aje muri twe, aje kuduhembura, yigaragaza mu ishusho enye. Ishusho ya mbere umwuka wera azamo, yigaragazamo, ni ishusho y'amazi. Iki? Iyo umwuka wera aje muri twe, aza nk'amazi. Nta muntu n'umwe ahangaha utazi agaciro k'amazi. Turashimira umwuka wera ko yaje kutumara inyota. Iyo yaje aza mu ishusho y'amazi kugira ngo atumare. Ubu hari inyota tutakigira. Tumaze kwakira umwuka wera, hari inyota twashize, hari ibyo tutararikira, kubera ko twahawe imbaraga itumara iki inyota. Hari umuririmbyi twagize muri ADPR niwe tumugira simuzi, sinibuka neza ko mu munsi yaririmbye indirimbo ivuga ngo soka imara inyota, soka imara, soka idakama, hariho umuntu wakumene. Urumva, iyo twakira umwuka wera tuba duhawe amazi. Aya mazi iyo tuyanyweye hari ibyo tutararikira. Impamvu tutanywa inzoga, twashize inyota, twahawe amazi atumara inyota. Aya mazi yaradukarabije, yaratwogeje. Ndakwifuriza kwakira umwuka wera, ukakira amazi akumara inyota. Buryo bwa kabiri, umwuka wera yigaragazamo, aje kuduhembura, aza mu ishusho y'umuriro. Iki? Abaririmbyi nibuka barinyora ngo turatwika, ngo turasenya, ngo turakombora, ngo turi umuriro. Iyo umwuka wera aje duhinduka umuriro. Hari ibyo dutwika. Iyo umwuka
mu kazi uri umuriro, mu itorero uri umuriro, mu rugo uri umuriro, nubona bagukora ku ibere ntabwo uri umuriro. Ugomba kugera ku rwego imbaraga y'Umwuka Wera iguhindura umuriro. Waba uri kuvuga bakabona n'umuriro. Nimuvuge ngo amen. Uburyo bwa gatatu Umwuka Wera yigaragaza mu ishusho y'umuyaga. Iki muyaga ni umuyaga, ni akayaga kaduhuha mu bushyuhe bw'uyu mujyi wa Kigali, kakaduhuha mu bukode, ariko akayaga kameze neza, kakaduhuha mu bupfubyi. Hari uburyo kaduhuha iminsi ukabona iricumye. Ndashimira Umwuka Wera n'umuyaga utuma uryama mu nzu tubatse muri Kigali, kakaguhuha ugasinzira, iriza akaguhamagara, akayaga kakaza. Turashimira ko iyo twahawe Umwuka Wera tuba twakiriye imbaraga iduhumuriza. Nimuvuge ngo amen. Kandi uyu muyaga ari gusenya ibiti bitatewe n'Imana byose, uyu muyaga ubikuraho. Nimuvuge ngo amen. Uburyo bwa kane, ishusho ya kane Umwuka Wera yigaragazamo ni ishusho y'inuma. Iki inuma isobanura ibintu bitanu. Isobanura amahoro, isobanura ibyiringiro, isobanura umutuzo, isobanura ubugwaneza, igasobanura no gukiranuka. Iyo twakiriye Umwuka Wera tuba twakiriye amahoro, tuba twakiriye umutuzo, tuba twakiriye ubugwaneza, tuba twakiriye gukiranuka. Umwuka Wera nicyo atumariye mu buzima. Nimuvuge ngo amen. Nari mvuze ngo iyo aje kuduhembura aza mu ishusho enye, aza mu buryo bune. Ubwa mbere, kabiri, gatatu, kane. Izo shusho zose zigaragaza Umwuka Wera. Iyo aje kudutabara rero aza muri izo shusho. Iyo aje kuduhembura, nimuvuge ngo amen. Iyo aje kudutabara aza akoresha intwaro enye. Zingahe? Iyo aduhembura akoresha ishusho enye. Niyo adutabara akoresha intwaro enye. Intwaro ya mbere Umwuka Wera akoresha dutabara ni intwaro yitwa amaso. Iki Umwuka Wera agira amaso, arareba ibyo umugabo atabona, ibyo umugore atabona, ibyo umushumba atabona, ibyo umubyeyi atabona. Umwuka Wera arareba, agira ibyo akurebera nk'uyu mwaka. Haleluya. Mwumvise batanze ubuhamya ko yabarebye akabambika inkweto, akabambika amakote, akabaha ibibanza. Umwuka Wera afite amaso. Haleluya. Ngo yigeze yitegereza abanyagiputa ngo bacikamo igikoma, ngo yarabarebye gusa arabahindukira. Umwuka Wera arareba. Nimuvuge ngo amen. Turago guhamya ko muri mujyi hari ibintu Umwuka Wera yarebye, igitsuri birahunga, hari ibije bitwasabiye. Umwuka Wera afite amaso, agira ate? Iyo ni intwaro ya mbere akoresha dutabara. Ni iyihe? Intwaro ya kabiri akoresha dutabara ni intwaro yitwa amatwi. Umwuka Wera arumva, mujye mumuganiriza, mujye mumubwira. Umwuka Wera arumva iby'akazi mubwire, iby'umugore mubwire, iby'abana mubwire. Umwuka Wera agira ate? Intwaro ya gatatu akoresha dutabara ni intwaro yitwa amaboko. Arafata. Umwuka Wera iyo adutabara akoresha intwaro yitwa iki? Hari ibintu yafashe amaso yawe ntiyabibonye, ariko yarabifashe. Kandi amaboko y'Umwuka Wera aracakira, arakomeza, arafata. Nimuvuge ngo amen. Kababwira ikirangirire yafashe. Hari umugabo witwa Sawuli yarenganyije itorero, ntabwo aza kumutindaho. Igihe kimwe ashaka kurenganya umunyamwuka witwa Dawidi. Murabyibutse Dawidi wamenye ko Sawuli ari kumuhiga, ngo ahungira ahantu hitwa Irabayinayoti, ahantu hari abatipe bahanuzi bari baruzuye Umwuka Wera. Maboko y'Umwuka Wera arafata. Mwagezeyo Dawidi asanga abantu bari mu bihe byiza byo gusenga, nawe arasenga.
ujya muhungira ahantu hari imbaraga y'Umwuka Wera, aho nta kuboko kwakuhakura, hararinzwe. Sawuli washatse Dawudi amuze, yohereza abasirikare aravuga ngo mujye kumushaka kandi muze mumuzanye. Bibiliya yarabwiye ngo bageze iraho, binjiye mu cyumba, amaboko y'Umwuka Wera urabacakira. Barebye aho Dawidi yicaye babona ari kugira ati batanga wabo bararanze. Nuko twagiye dufatwa, twagiye tuza twahagera, ayo mwuka akabifata. Umwuka Wera afite amaboko arafata, abahungu barafashwa. Sawuli babonye batinze, yohereza itimu ya kabiri. Itimu ya kabiri igezeyo isanga baje mbere bose, nibo baturisha, nibo bacuranga, ariko turashimira amaboko yo gufasha n'abandi. Haleluya! Sawuli aravuga abantu muma bagira ubwenge, barazi kuti bagenda ntibagaruka. Ngo yohereza special ya gatatu, aravuga ngo nongeye kohereza special y'ingabo zo mu kirere. Itimu ya gatatu ngo iraza, yikubisira na Loti, sanga hari amaboko y'Umwuka Wera, nabo arabayobora. Barebye abaje mbere, bavuga ngo batinze tubahivuga. Abandi baje mbere nibo basigaye bicara imbere. Turashimira amaboko y'Umwuka Wera arafata. Nimuvuge ngo amen. Sawuli abonye batinze wenyine, aravuga ngo abantu nibaza amaboko yanjye ndabafata bose, ndabereka ngo ariyizi. Nta nezero basubije ngo yaje aje gufata Dawidi n'ingabo yato, yapfuye kugera kuri porotayi za ruguru. Amaboko y'Umwuka Wera abaramuyoye, atera intambwe, bakajya yumva hari ibintu biri kujya bimufata bikamukura. Sawuli ati ibintu biri kushika n'ibiki. Yageze kuri reception haruguru hari icyokere cyamurenze, abafunguye ikote, yikubita mu muryango, baravuze ngo nimumve. Bahindukiye batikarabaye. Sawuli nawe biramufasha, Sawuli nawe arahanuye. Nimuvuge ngo Umwuka Wera afite amaboko, nimuvuge ngo arafata, agira ibyo afata. Uyu mwaka utari warangira, Umwuka Wera agira ibyo afata. Hera haleluya! Intwaro ya gatatu ya kane Umwuka Wera akoresha dutabara ni intwaro yitwa amaguru. Aragenda, Umwuka Wera aranyaruka, aho imodoka itagera, aho amafaranga atagera, Umwuka Wera afite amaguru. Utume aragerayo. Haleluya! Abyumvise? Iyo dutabara akoresha impano zingahe? Iyo Umwuka Wera dutabara akoresha impano zingahe? Iya mbere, kabiri, gatatu, kane. Uko bimeze neza. Nimuvuge ngo amen. Abatindira twihuta byo kumusozo, shaka kuvuga ibintu biranga umuntu wakira Umwuka Wera. Umuntu wakira Umwuka Wera agira ibimenyetso, agira ibintu bimuranga. Ikintu cya mbere kiranga umuntu wakira Umwuka Wera ni ukuri n'amahoro. Umuntu wakira Umwuka Wera, ikintu cya mbere kimuranga, agira ikintu cyitwa ukuri. Aba ari ukuri, ariko hiyongereho akantu kitwa amahoro. Mvuga umwanditsi yanditse Yohana 14:23, yaravuze ngo Yesu aramusubiza ati, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzazana aho ari tugumane nawe. Mbasigiye amahoro. Wari umurongo wa 22. Mbasigiye amahoro yanjye. Makoze cyane. Mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye, icyakora simbaha nk'ukabisi batanga. Imitima yanyu yihagarare kandi ntitinye. Amen. Ikintu cya mbere kiranga umuntu wakira Umwuka Wera ni ukuri. Ni iki? Amahoro. Iyo umuntu yakira Umwuka Wera nta kinyoma kiba muri we. Dufite ibinyoma, twebwe tugitega amakwasiteri, ama-YouTube. Muri YouTube hari ikinyoma. Uziko cyane umuntu muri kwasiteri, muri Gawuri umuntu kamuhamagara kamubwira tumugeze Muhanga, mbega kandi muri korali, uwo ni umuntu usanzwe uzi. Umuntu iyo yakira Umwuka Wera
ikintu cya mbere kimuranga ni ukuri. Bimuvuge ngo amen. Icya kabiri kiranga umuntu wakiriye umwuka wera ni uguhamya. Kugira gute? Umuntu wakiriye umwuka wera ikintu cya kabiri kimuranga ni uguhamya. Niba hari ikintu kigoye abantu b'iki gihe kandi bavuga ngo bakiriye umwuka wera ni uguhamya. Uzo dufite abarokore guhamya mu bukwe byananiye, dufite abarokore guhamya mu birori byananiye, dufite abarokore guhamya muri ofisi byananiye. Umusanga mu mbaga y'abantu bamubwira ngo Yesu ashimwe, ngo ose yiniki hamya vuga ngo agira ate muri 1:8 yaravuze ngo ngende umukristo nzahora mu bintu bingahe ugomba guhamya mu bintu mu myambaro ugahamya, mu biryo ugahamya, mu byo kunywa ugahamya. Udufite ntitukimenya abagore n'abakobwa wahamije ko wabaye umugore ukareba nk'umugore ukambara nk'umugore ukagenda nk'umugore ukavugana n'abagore bose bigize inkumi mu gihe k'abana wahamije umugore. Guhamya kugira gute? Guhamya ugomba kujya umunyamuka. Ikintu cya kabiri kimuranga harahamya. Niba uri umupantekote vuga ngo umwateferi w'intore ubihamye abantu bamenye umurigo. Kandi guhamya ni ikintu gikomeye mu mugambi wa amen. Tunene ku musore wahamije i Babuloni igice cya 8 muri Daniel wegeze i Babuloni bazana vino n'inyama, ariko guhamiriza ku nyama naho namusore iki uzi ko no mu bukwe umuntu yamenye aruzi muri abantu batandatu inyama zose z'ibintu zimwe ariko menya izigiye ziba Babuloni izikigiye binezo zimeze neza ariko izikigiye zo yewe mu bukwe ntashye yo sanze ku nyama hahagaze umuntu ntabwo nzabona rikanga kandi bahagarika umuntu ureba nabi sinzi umuhungu yageze i Babuloni bazana vino bazana n'inyama baramubwira ngo umwami avuze ko protokolo bakorera urarira ku meza. Umwami ariraho arahamya agambirira mu mutima aravuga ngo oya ntabwo nziyanuza, arabyanga yanga kubirya. Yasabye iki? Ibishyimbo n'amazi aravuga ariko guhamya ni igitangaza makanyimana. Ugomba kugera ku rwego ukagira ngo uva mu isimbirye ibisimbinwa ibisimbyambara. Kubera iki? Uri umunyamwuka. Nimuvuge ngo amen. Ntabwo ujya mu kujya ku isoko masanga hamanitse ipataro ebyiri icitse n'inzima ngo asige ipataro nzima aturi icitse. Ntabwo bishoboka. Urahanuka ngo ngiye nambara imyenda mizima. Nta mukobwa w'umwadeperi ujya mu isoko kugura ikanzu wasanga ikanzu ifite ukuboko kumwe n'ifite amaboko abiri asiga ikanzu y'amaboko abiri atwara ikanzu y'ukuboko kumwe. Urahamya kuko tuwacu turambara tukiteza. Uhamya kugira gute? Uhamya. Nimuvuge ngo amen. Agusoza itumye nibuka abahungu bahamije mu kibaya cya Dura. Umwami ngo babwiye umwami ngo abahungu bajye bagusenga bashyiraho itegeko bajyana abahungu mu kibaya cya Dura. Umwami aravuga urimo babakonde n'amabuburu mwese gupfukama, ariko abahungu n'ibihamagara bari barakiri umwuka bavuza amakondero abantu bose barunama. Abahungu barahamye barahagarara babwiye umwami ati ntabwo rero baragupinga. Umwami arazavuga ati ko basha nta soni mufite, nabahaye akazi nabahaye amashuri nabazanye mu gihugu kitari icyanyu bashyira imbere none abandi baranyubaha rero mukanga. Aravuga ngo bahaye amahirwe y'indirimo nibavuze amakondera ngo ukumva bivuze muna nimutuna baracayetamo baragendereza karindwi barabatamo akabahuri ibitakaza basubiza umwami ngo Imana yacu gukora ibasha kudukiza kandi n'ubu itadukiza. Uhamya. Nimuvuge ngo amen. Nimuvuge ngo amen. Umusore wakiriye umwuka wera umukobwa n'undi ati nudatera ivisi nzakwemera uramuterera ivisi niwe waguhaye amasezerano. Hamya ngo n'abarokore batera amavi kureba Imana y'ubuntu. Nimuvuge ngo amen. Uhamya. Nimuvuge ngo amen. Kugira gute? Icya gatatu kiranga umuntu wakiriye umwuka wera yera imbuto z'umwuka wera. Umwuka wera
kumwakira ahita amuhereza ku mbuto ze. Imbuto z'umwuka ni 9. Akoraza gusoma urwandiko rw'Abagalatiya 5:22 kugera kuri 23 harimo imbuto 9. Imbuto ya mbere yitwa urukundo, kabiri ni ibyishimo, gatatu ni amahoro, kane ni ukwihangana, gatanu ni ukugira neza, gatandatu ni ingeso nziza, karindwi ni ugukiranuka, 8 ni ubugwaneza, 9 ni ukwirinda. Iyo umuntu yakira umwuka wera yera imbuto z'umwuka wera. Uraza ufite abantu babo bakira umwuka wera ariko ushaka imbuto z'umwuka ukazibura. Umuntu wakira umwuka wera yera imbuto z'umwuka wera. Imbuto z'umwuka wera ni 9. Imbuto ya mbere yitwa iki? Urukundo. N'uwavugaga ko nyine kwitwa urukundo basanga dufite abanyamwuka bafite ikibazo. Ni gute umunyamwuka ashobora kuba umufuka w'umuceri w'ibiro 50 wenyine akawumara, akamubiro 5 by'isukari wenyine akabimara? Urukundo rwawe rushingiye kuki? Imiguru 5 y'umuheto wenyine, imyenda 20. Urukundo iyo umuntu yakira umwuka we yera imbuto mu mbuto z'umwuka we harimo imbuto yitwa urukundo. Icyo ni 3 kiranga umuntu wakira umwuka wera yera imbuto z'umwuka wera. 4 kiranga umuntu wakira umwuka wera no gusenga ubudasiba. Iyo umuntu yakira umwuka wera asenga ubudasiba, ahora mu bihe byiza byo gusenga, bimuvuge ngo amen. 5 kiranga umuntu wakira umwuka wera nuko ijwi ry'Imana no kuyoborwa naryo. Iyo umuntu yakira umwuka wera amatwi ye yumva Imana. Iyo Imana ivuze urabimenya, bimuvuge ngo amen. Sigaje minota 2 kankorereze gatoya mabwira imirimo y'umwuka wera. Umwuka wera arakora, agira imirimo, agira akazi. Iyo tumwakiriye hari akazi atangira gukora muri twebwe. Umurimo wa mbere wa mwuka wera ni uguhugura no kwigisha. Umwuka wera agira akazi, ukaza akora harimo akazi ka mbere kitwa guhugura no kwigisha. Umwuka wera yaguhuguye araguhugura kuko bambaye ipataro, ariko umwuka wera afite amahugurwa ameze neza. Gusa umwuka wera guhugura akakubwira n'ikigero cy'ibyo ugomba kurya. Umwuka wera arahugura akubwira ngo bahagaze imbere y'abantu bavuga bake. Umwuka wera ujya mu mubyina hano abanyamwuka turabamenye bafite ukuntu babyina. Umwuka wera bahuguye abwira ko babyina badaheneretse. Umwuka wera arahugura. Umwuka wera agira ate? Uzita guhugura akajya kurabwira ngo bicaye mu rusengero hari uburyo wicara gusa. Kavuga ngo umuntu yicara nk'umuntu gusa, bicara batambamye babangamiye abandi. Umunyamwuka afite na pozisiyo yicaramo, wamureba ukabona ngo umwuka wera muhaye amahugurwa. Yabona igihe tuzakora amahugurwa mu rusengero tukabwira abantu ukuntu bicara mu rusengero, tutabwicara nabi. Umwuka wera arahugura agira ate? Arahugura no kujya gutanga abaturo ugiye gutura. Umunyamwuka yagiye gutura muri afite uburyo agenda aho umutaro w'amajwi agenda yashaka. Umwuka wera arahugura afite akazi keza, nimuvuge ngo amen. Umurimo wa kabiri w'umwuka wera ni ukwemeza abantu ibyaha. Umwuka wera afite akazi ko kwemeza, mukaza akora aremeza. Niba yananirwa polisi yananirwa, ariko umwuka wera afite akazi ko kwemeza abantu ibyaha byabo. Umurimo wa 3 w'umwuka wera ni ugutanga impano. Murakumvise? Nakanasoreza ibindi ndabika nandi bazabivuga. Umwuka wera umurimo wa 3 akora atanga impano z'umwuka wera. Urazizi? Izindahe? Abakoze ngo urabizi. Umwuka wera mukaza akora afite akazi ko gutanga impano z'umwuka wera. Ni 9. Muzasoma urwandiko rwa mbere rw'Abikorino 12:8 kugera kuri 11. Aravuga ngo izi mpano umwaheshwa ijambo ry'ubwenge. Impano ya mbere n'ubwenge, kabiri ni ukumenya, gatatu ni ukwizera, kane ni gukiza indwara, gatanu ni gukora ibitangaza, gatandatu ni kurobanura imyuka, karindwi ni ukuvuga indimi, 8 ni ukuzisobanura, 9 ni uguhanura. Izo ni impano umwuka wera atanga. Dusenge, mundebe dusenge, nimuvuge ngo amen. Umwuka wera mukaza akora 3 atanga iki? Impano. Atanga impano z'umwuka wera. Impano ya mbere ni impano y'ubwenge. Niba hari ikintu abakora tugomba gusaba Imana,
bisaba duhereze gift impano yitwa ubwenge. Harimo n'indi mpano yaje mo hepfo yitwa impano yo gukora ibitangaza. Abanyabitangaza abantu bahawe gift bari hepfo abantu bafite ikibazo. N'abavuga ngo barayihawe ngo bakora ibitangaza baratubeshye. Uzwara aho twe tugasanga imbago tukabura bazikiriyeho ugasanga imbago ziri hariya ariko n'ubona umuntu ngo ngiye uriya mbago yari yanjye kandi urabwo yakoze ibitangaza. Hari umuntu wahumutse ahantu simba ko muri babaza duturanye abantu bose baramwitira ngo nibo bamuhumuye ariko umubaje yakubwiye ati ngiye barasudiraga n'urumuri rwo gusudira rwatumye mu kandi sinabona neza. Hano baravuga ngo ngiye mu ibitangaza ngo niyo bamuhumuye. Imana y'ibitangaza mugomba kubwira Imana ngo Mana mu mpano utanga. Ari bindi impano yitwa ngo impano yo kurobanura imyuka. Iyi ngiyi turayikeneye reka bana asoreze kurako impano yo kurobanura imyuka. Ndabutse inyamata muri paruwasi Nyamata mu itorero rimwe hari icyumba kinini cyane cy'amasengesho bambiye kumwigisha bavuza amapendo bararirimba barabyina barakenyera udukenyero barabyina twiye kuka ku musoro aho gusa kugira ngo nguni rusengera bwabo ni mwumve ko Uwiteka avuganye namwe. Iri jambo rivuga ngo ni mwumve abantu bose bararikunda yahereye ku kantu kandi ukozaho twese nanjye kahoraho aravuga ngo mwese Uwiteka bahaye amafaranga kubera ko nanjye nashakaga amen. Aravuga ngo kandi Imana mwayinejeje mwese bahaye ubugingo twese ntabwo tabushaka tutihame ariko barusinywa rero Imana yarwa amafaranga twese uko tuvugana yazongera kutubona unejeje koko sinabitinda arakomeza aravuga ngiye kumva muri rusengero bagiye kana kavuga ngo we ceceka kaza kavuga indimi kamugeze nawe aravuga ngo izo mpano ukoresha uzikurahe. Aravuga ngo mubarangi umurangiye yagufashe umwuka wera yahari aguhereza impano zo kurobanura imyuka. Tubwire Imana iduhereze imbaraga y'umwuka wera. Munyemerere dusenge ibindi bazabivuga Imana izaca inzira abone ku mwanya wo kubivuga. Hari ibizana umwuka bituma umwuka w'Imana aza ibibuza umwuka w'Imana kuza muri twe. Abandi bazategura inyigisho n'indende bazayivuga ariko kubabwira ngo umwuka w'Imana aje afite uburyo bune